atangasha ubusima ibi bugenda genda munda ndavuze ngo nibusokemo daimoni cyenda daimoni cyenda famburu mubyeyi soka genda soka genda famu maguru ye famu mugongo we famu mando ye tawire vo enema sari kwa sinimo izi nazi zimugenda genda mu turahagarika ibintu bigeregeye mu biri we turahagarika ibintu mugenda daimoni cyenda ndahagarika ibintu bigenda genda munda y'umubyeyi therefore ya mandolai umaze igihumbi ibintu bigenda genda munda yawe umaze kingana iki ukumva ibintu bigenda genda munda utazi ibyo ari byo kora kunda yawe ibintu bakurose imana irabigukijije umaze igihe umeze nabi ariko imana iragukijije ugera igihe ubwenge bukagenda ugacanganyukirwa sibikubaho ukabona utazi ahantu uri mbonye marayika w'imana gukoraho numva ngo subira n'ubwenge bwa munoteranyo babonye arwubatse baravuga ngo nasarubamo baravuga ngo nasarubamo n'amashimwe turatura amashimwe ku rugo rwe turatura abana ku rugo rwe turatura impinduka ku rugo rwe turatura umugisha ku rugo rwe turirukana umuvumo ku buzima bwe tope ere mandola lebere foria mandola famu nagerageza kubusa ko icyatumye imana itabara Yosefu nuguhagarara ku mugambi w'Imana kawurinda Yesu nashimwe nuguhagarara ku mugambi w'Imana kawurinda nuguhagarara n'Imana ibishuko byaza hari inzira za hafi zijya ziza zigakurubana umuntu kugira ngo ave mu byizerwa hari ibisubizo twita ibitukura ibitukura n'ibisubizo nk'umukobwa ukabona ibitukura umuga wango nyamara dusambanye naguha amadorari 200 wabuze n'amafaranga 1000 yo kugura ya gahunda ukajya wumva ijwi rikubwira ngo wayafashe aya madorari ko n'ubundi ugiye gupfa n'inzara uzava muri urwo butayu ihangane wipfusha ubusa haleluya ihangane ndashaka kwakira umuntu umwuka w'Imana ambwiye ukeneye kwakira Yesu nk'umukiza atambuka apfukame hariya uwo niwe wa mbere uwo niwe wa mbere n'Imana yakusanye umuntu ukeneye kwakira Yesu nk'umukiza mukomere Imana amashyi pfukama hariya imbere ntabwo ari uyu wenyine ubutabazi Yosefu yabonye ni uguhagarara mu gakiza ashikamye ni ukugahagaramo mu bihe by'umubabaro akajya yibuka Imana yavuganye nawe ndashaka guhamagara n'undi nawe atambuke utari wakizwa wemere gutambuka ukaza tukagusengera wemere gutambuka ugapfuka Mariya tukagusengera mufukame mushize mu intera ya metero mufukame mutegeranye rwose muceka n'iminini rwose mupfukame wirwana n'umutima tambuka ujya hariya inzozi zawe zizasohora kubera kubaha Imana inzozi zawe zizasohora kubera kubaha Imana iyo umuntu yubashye Imana inzozi ze zirasohora umugambi mwiza kuri urasohora iyo umuntu yubashye Imana amasezerano arasohora iyo umuntu yubashye Imana ibyiringiro birasamuka iyo umuntu yubashye Imana igihe kiragira agaciro ibikomere tambuka wirwana n'umutima ndumva umwuka w'Imana mbwira ngo hari abari kurwana n'umutima
utambuka umwanyura hari nahari amupfukame nahanga amuhegere ndashaka abantu bakeneye kwakira Yesu nk'umukiza ni kumwuka w'Imana arimambwira kuba Imana kwawe kuzaguhuza n'ijuru kuba Imana kwawe kuzakugeza kure kuba Imana kwawe kuzatuma utabagwa kuba Imana kwawe kuzatuma ubona ijuru kuzatuma urama kuba Imana kwa Yosefu kwatumye amateka ahinduka abavandimwe be bakajya bavanga uyu ni Yosefu disi wa wundi twagurishije. Amen. Amen. Abafandimwe be bakajya bavanga uyu ni Yosefu di ni wa wundi twagurishije bya bicere twariye kweri none bimwe arose imirimo ikubita imbere ejo muni twamwikubise imetuze kumusabiriza none turonjeye iyo muntu yubashima munerere haleluya mwa bantu b'Imana mwe muitere Imana ishimwe iyo muntu yubashimana imutunganyiriza meza mu maso y'abanzire iyo umuntu yubashima Imana ikuremera amashimwe imbere y'abavuze ngo ntibizashoboka kawita na mandore bre de falta wisa kita mandola inkingi yo gutararwa ku muntu inkingi yo kugira ngo umuntu atararwe ni ugukizwa ni uguhunga gukizwa ni uguhunga uhunga uva mu byaha ushaka ubuhungiro kuri Kristo Yesu nashimwe n'abankurikiye n'abankurikiye mwese abankurikiye batari abankurikiye ku ikoranabuhanga kugira ngo Imana ihindure amateka ku buzima bwawe ni ugushaka ubuhungiro kuri Kristo ni ugushaka ubuhungiro kuri Kristo ugakizwa Yesu agahindura amateka yawe kugira ngo uvuke Imana ikuvure ibikomere kugira ngo Imana igukureho igisuzuguriro kugira ngo Imana igukureho ikimwaro kugira ngo Imana izaguhe ijuru kugira ngo umuryango wawe uzatungurwe kugira ngo uzabare umugisha igihugu cyawe kugira ngo uzagire agaciro muri sosiyete ni uko ugomba kwakira Yesu nk'umukiza wambara kwakira Yesu nk'umukiza hari umuririmbyi arimbye ngo nzibyo nibwira kubagirira sibibi ahubwo nibyiza kugira ngo mbare mu mutima wibizaza ndabakunda umva iyo wakiriye Yesu nk'umukiza hari ibyo Imana igambira ku buzima bwawe ndashaka undi muntu waguye na watambuka gihariye umuntu warwagwana mu byaha atambuka gihariye mu mwanya y'udusengera ibyifuzo ngira icyifuzo kubwira Imana ngo sinkeneye gusura muri ibi byaha nawe tambuka gihariye tugusengere urabizi ko wihanuka subira inyuma tambuka uze hano tugusengere umuntu waguye arimo ararwana n'umutima umwuka w'Imana wagiye tukagusengera ngo uyu ufukame hano aracyari umwanya shiramo metero ufukame hano aracyari umwanya fukamaho ngaha shiramo metero ngo hino hino nawe bigera hino n'amahoro yuzuye twabona muri isi kwa data ni ho gusa hasendereya maho n'amahoro n'amahoro yuzuye twabona muri
kwa data kwa datani ogusa asende ya maho umutima umutimu satuza numuchuza bamwishi nibadukurikiye inzira y'amasenge umutima umutimu satuza numuchuza bamwishi ayo nibadukurikiye inzira y'amasenge ndetse ndetse n'umwana muto usigusenga Imana ntabwo ntabwo azagira ubwo azafashwa no kandi nitwi bagirwe yukwaho tujya hose yuko gusenga kwacu kugera ku Mana da kandi nitwibagirwe yukwaho tujya hose yuko gusenga kwacu kugera ku Mana da ndagira ngo dusenge Imana kandi abantu wabone amahoro kandi hano uzabona amahoro mu buzima bwawe ni kwa Yesu mama n'ahandi hano uzabona amahoro mubyeyi n'ahandi hano uzabona amahoro ni muri Yesu honyine niho hari amahoro mukobwa n'ahandi hano uzabona amahoro ibyaha n'amahoro uzabibondamo aho uzabona amahoro ni muri Yesu muri Yesu niho honyine hari amahoro ndaga ngo mupfukame mwebwe muze kwakira se umukiza mupfukame mwe namutse dusengana amagambo mushire muri amagambo kandi azi ko Imana irabana namwe kandi mwebwe Imana ihagakiza uyu munsi ugambire neza kutazasubira inyuma ukubera umunsi mwiza mu buzima bwawe Yesu nashimwe ndagira ngo utore ahantu muri mukomere Imana amashyi komere Imana amashyi komere Imana amashyi cyane hari abandi bakiza rwose nimba n'urukeneye kwakira Yesu nk'umukiza aka kanya nikagucike aka kanya nikagucike uyu mwanda ntugucike nimba wumva ukeneye kwakira Yesu nk'umukiza ngo uhaye kasa muri kano kanya utangariza abadayimoni utangariza Satani ko amenye Kristo utangariza abarozi ko amenye Imana Satani amenye ko utakiri kumwe nawe wabaye umwana w'Imana ndagira ngo dusenge Yesu aragukunda no kutabizi nimba urwana umutima nawe tugira ubwoba Yesu aragukunda abazakenera kwiga umubatizo bazaga kwiga umubatizo batangaza amatangazo y'umubatizo ku cyumweru mu materaniro abazashaka gukirizwa mu itorero ryabaho musengera hafi ya musengera murabyemere kuba mawe mwakire se umukiza mu rukiri kugira ngo ati nakire se umukiza mu rukiri ndashaka kwiga umubatizo nta kibazo bazakwakira Yesu nashimwe abari mwaraguye na musubire mu itorero aho mwasengeraga cyangwa nimo muri ari kure yanyu muzano abakira nta kibazo turabakira muvuge ngo mwami Yesu dupfukamye imbere yawe turabanyabyaha utware ibyaha byacu byose udukure mu gitabo cy'urupfu utwandike mu gitabo cy'ubugingo kuri tariki
uduhindura abana bawe uvuge ngo Yesu kuri itariki uduhindura abana bawe fata amateka mabi y'ubuzima bwacu aya twabayemo turi mu byaha uyahambire uyashugunye kure utwemera amateka mashasha uduhe imbaraga zo gukiranuka uduhe imbaraga zo guhamya ntituzasubira inyuma ukundi urakoze Yesu kutubabariye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen ndasaba pasiteri ahagarare abasengera Imana ushobora byose mana tagishobora kurogoya imigambi yawe urakomeye uteye ubwoba uri Imana ishobora byose niryo zina ryawe abana bawe bapfukamye imbere yawe kandi nta kindi kibazanye no kugira ngo bakwakire mu izina rya Yesu ufite imbaraga zikomeye bavuye mu gitabo cy'urupfu biyandikishe mu gitabo cy'ubugingo bapfukamye imbere yawe kugira ngo babashe kukwakira kora imirimo n'ibitangaza mitima y'aba bantu cyane cyane ugende mu ngo zabo basange bakoze ibikomeye cyane mana bagire neza bahe kukwakira no kukumenya mwami imana yacu iyo tukubwira ntabwo twikebagura kuko tuzi kuri imana yumva urakoze kukugize neza mwami kora imirimo n'ibitangaza abantu bose babashe kukubona urakoze kuzanya intama zawe bakabashe kukwegera wakoye inyuma ubijije imbere inyuma iri hari urupfu gusa ubazanye mu buntu bwawe urakoze kukutugiriye neza twebwe twese ni mu izina ryawe Yesu amen imana ibahe umugisha muhaguruke muri gahunda biranga amaguruka mu gahunda turayashimira ababyeyi barayashimira turayashimira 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 maraso turayashimira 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 amen ndashaka umuntu waje gusenga afite uburwayi bukomeye bwananiranye mbere yuko dusengera ibindi byifuzo atambuka zihano afite uburwayi bwarananiranye gupfukama ni ya gahunda kwambara agapfukamunwa murabizi neza byo mu bindi ndese nirwe mbibabwira rwose umushiremo hariya mupfukame umuntu ufite uburwayi ka ufite uburwayi waje kuvuga ngo mana iyi ndwara narayivuje kwa muganga yanga guko uona sanga atarajye mu bitaro ndamwereza kwa muganga abantu baje kwa muganga bikanga muzamuri ibiganza mwese mwagiye kwa muganga biranga muzeno waraje kwa muganga nago uraje kwa muganga urasabwa kujya kwa muganga bakakurebira kuko ushaka kuba urwayi ni yabaganga bakiza kuko nabimanira bakoresha amen
twebwe turasenga imana igakoresha n'abaganga bakamuna indwara ushobora kuba wagiye kwa muganga bakayibura ariko twasenga kakanya wazajya kwa muganga bakayibona burya imana ibikoresheje n'abaganga Yesu nashimwe niyo mpamvu hari nimba turimo ngo muganga wacu ni Yesu niwe mukiza wacu nina uzu aba umvi shako n'umuntu ajya kwa muganga mupfukame dusenge tukimara gusenga wajya kwa muganga ejo wagenda nonaha nuko umwuka w'Imana ambwiye ngo uko mupfukame kuwa gatatu hari abantu bazaza gushima Imana barakize kuwa gatatu tuzabona abantu baze bavuga ngo ndashima Imana ko indwara nari indwaye Imana yinkijije mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri Imana ikiza uri Imana ihagarika abarosi uri Imana ihagarika abapfumu uri Imana ikiza kanseri uri Imana ikiza diyabete uri Imana iruhura barushe aba bantu baguhungiyeho bafite uburwayi bwananiranye bamaze igihe barwaye turirukana imbaraga z'abarosi turirukana imbaraga z'amahembe turirukana imbaraga za karande ibirimo uriya mugabo ni musohokemo imbaraga z'abapfumu zimusohokemo imbaraga z'amahembe zimusohokemo imbaraga za karande zisohoke turatangaza ubuzima muri Kristo Yesu uri Imana ikiza uri Imana ivura ibikomere uri Imana ikuraho igisuzuguriro uri Imana ikuraho karande uri Imana ikuraho amarosi aya marosi barosi umubyeyi turavuze ngo namusohokemo turavuze ngo namusohokemo aya marosi amuryaryata aya marosi amuza amahoro aya marosi amutera mu ijoro aya marosi amuza amahoro nava mu birenge bye nava mu maguru ye nava mu mutwe we nava mu mutwe we ibiri mugendagendamo mutunga ibiganza hano imbere turahagarika izi mbaraga uyu murasi narekura umubyeyi uyu murasi narekura umubyeyi izi mbaraga nizimusohokemo izi mbaraga nizimusohokemo turatangaje ubuzima ana bote fata ya bando pewere bote fo piwa ya sayama turatangaje ubuzima ibi mugenda genda munda ndavuze ngo nibusohokemo daimoni genda daimoni genda famburu mubyeyi soka genda soka genda famu maguru ye famugwango we famumando ye tawire fo enema sari kwa sinimo izi nozi zimugenda gendamo turahagarika ibintu bigeregeye mu biri we turahagarika ibintu mu gihe daimoni genda daimoni genda daimoni genda daimoni genda dutangaje kubaho kibisongera ukundi muri aho niho turuhukira muri aho niho tubonera imbaraga muri aho niho tubonera ubuzima muri aho tubonera kubaho muri aho niho tubohokera dusezereye izi mbaraga z'abakonikoni dusezereye izi mbaraga z'abapfumu dusezereye izi mbaraga z'uburwayi turavuze ngo ta arabore fori abantu umwuka wera nakize abantu abamaze igihe barwara indwara zo mbunda turavuze ngo nibakire abarwaye diyabete abarwaye za kanseri aba barose turahagarika amarosi turahagarika amarosi ndahagarika amarosi ndahagarika amarosi ndahagarika amarosi waravuze ngo abantu basi imana yabo bazakomera
nibamara gukomera bakora iby'ubutwari turahagarika amarosi ibihembe byafashe amaguru y'umubyeyi turarihagaritse turahagarika aya mahembe turahagarika aya mahembe terebode fayinema rawasikamandore niyakire kubaho niyakire kubaho abari barwaye imitwe turatangaza ubuzima abari batwaye bamaze igihe inda zarabyimbye lope elemandora ndahagarika ibintu bigenda genda mu nda y'umubyeyi therefore ya mandora umaze igihe wumva ibintu bigenda genda mu nda yawe umaze kingana iki ukumva ibintu bigenda genda mu nda utazi ibyo ari byo kora ku nda yawe mwambaraga mwese amarosi turabirukanye muri riteraniro turatura ubuzima kuri uyu mubyeyi turatura kubaho turatura kurama turatura kurama turirukana umuvumo turirukana urusarero turirukana za nyabi leweta ya za ya mandola tarabere fori ya mandola muri iteraniro tugushimiye ko umukijije ukaba umuhaye ubuzima akazabwira abantu ngo Yesu yaranyijije ngushimiye kuri Imana ikuraho urupfu kandi uri Imana igarura umuntu ubuzima nasubirana ubuzima ibintu arwaye igihe kirekire bimubuza amahoro yarivuje biranga ariko uyu mwanya uramukishije uyu mwanya uramuruhuye uyu mwanya uramuruhuye uhinduye amateka ku buzima bwe urakoze kuri Imana ikiza abantu tukomeye amashyi mu izina rya Yesu amen nimuyikirize nta kibazo ibintu bakuroze Imana irabigukijije umaze igihe umeze nabi ariko Imana iragukijije ugera igihe ubwenge bukagenda ugacanganyukirwa sibikubaho ukabona utazi ahantu uri mbonye marayika y'Imana gukoraho numva ngo subira n'ubwenge bwa munoteraniro mu bantu Imana irengeye nawe urimo mwisubire mu materaniro amen ukabura umuntu ukikwakira usibye Yesu wenyine nta wundi muntu wakira kino kigeragezo nta wundi muntu cyakira undi ni ikigeragezo cyiza ugata agaciro ni ikigeragezo cyiza ukabura ibyiringiro ni ikigeragezo cyiza wakundwaga n'umutware agatangira kujya agenda agace gutya akajya kureba gutya ati uyu nawe nta kigenda washakira n'ahandi imana yo mu ijuru mutunga ibiganza hano umubyeyi imana imuha umwana si ubwa mbere si ubwa kabiri imana n'ubwa kesha utabara hano mu rukiri ukaruhura abantu ukabakiza amarira ukabaha abana b'umugisha uyu mubyeyi reba amarira ari kurira turashaka kumubona muri uyu mwaka atwite arimo abwira abantu ngo Yesu yahinduye amateka tumwatuyeho abana b'umugisha tumwatuyeho abana hungu na kobwa tumwatuyeho abana bazagira akamaro igihugu tumwatuyeho abana bazagira umuryango umumaro tumwatuyeho abana basiga bakagera kure tumwatuyeho abana b'umugisha twirukanye imbaraga z'abakonikoni twirukanye imbaraga z'ibibyimba twirukanye imbaraga z'insingo babonye arwubatse baravuga ngo nazarubamo
baravuga ngo Lazaro bamubona amashimwe. Turatura amashimwe ku rugo rwe, turatura abana ku rugo rwe, turatura impinduka ku rugo rwe, turatura umugisha ku rugo rwe, turirukana umuvumo ku buzima bwe. Tope ere mandolai lebere foria mandolai tawasika mandolebori. Turatura impinduka, amaboko yari yarafashe urugo rwe, narekura ubuzima bwe, narekura umugisha we, narekura umugisha we, turirukana umuvumo ku buzima bwe. Urakoze Mana, kuri Imana imukishije imbaraga ukamuha abana b'umugisha. Tugukomeye amashyi ababya kuvugirisha impundu mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hari imbaraga zikomeye twagiriwe na Yesu, hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi, hari imbaraga zikomeye twagiriwe na Yesu, hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi. Ntidufite gutinya habe na gato, kuko ubuzima bwacu buri muri we. Ntidufite gutinya habe na gato, kuko ubuzima bwacu buri muri we. Haba mu byago ndetse no mu makuba, haturindishi barazagira, haba mu byago ndetse no mu makuba, haturindishi barazagira, haba rero haba mu byago ndetse no mu makuba, haturindishi barazagira. Umva kandi, iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda, iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mihanda, turindwa n'imbabazi zayo, turindwa n'urukundo rwa Yesu, turindwa n'imbabazi zayo. Haleluya, turindwa n'urukundo rwa Yesu. Iyo turyamye dusinziriye, Imana yo ntabwo isinzira. Twongeye tuhereze icyubahiro abakunzi b'Imana, duhereze Imana icyubahiro. Iyo turyamye mama mpase, iyo turyamye ntabwo Imana yacu iryama. Iyo ibitubereye maso, azarema isi nshyashya itarimo ibibazo. Azarema isi nshyashya itarimo, azarema isi nshyashya itarimo, azarema isi nshyashya itarimo ibi. Azarema isi nshyashya itarimo ingorane, azarema isi nshyashya itarimo intambara, azarema isi nshyashya
haitarimo bano bimana mukomere asa ma haitarimo ibiba asarema asarema isisha itarimo ibibazo. Amen. Amen. Isi ya none irimo ibibazo biruzu ya hantu hose ariko Yesu azarema isi nshyashya itari mu iki ibibazo. Amen. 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 Iri teraniro umwana ni mumuhoreze mumushakira icyo yabuze ari nk'umuntu shitani yatwaye umutware we iramwihereranira mujyana aragenda ruva maragenda na ururimo yaragiye mbonye ahagarara imbere y'amateraniro abwira abantu ngo Imana yampereye umugabo agakiza yaragarutse uyu mubyeyi nta nubwo n'umwe mbonye bageze muri batatu bakwiye gutambuka ntabwo ndasubiramo cyane aho kakwiye gutambuka akabwira Imana ngo ndakugaruye kabwira Imana ngo mbiheshejwe n'amakuru numvishije y'ijuru garuka mu rugo rwanjye ni Imana yakubakiye ibyo bafinda finda birapfuye hejuru y'ibyo bafinda finda hariho Imana asigaye babiri mushobora gutambuka nimba ufite isoni wirorerere hari umubyeyi wavuze ngo buri muntu wese agira umusumari we ariko numva umva ntazo ibintu hariya ntumwegere dore ko mugira urukundo rwinshi rwo kwegerana umwegere wicare hariya hasigaye umwe ngwino iriganda ruzi Yesu arabona fukama ubwira Imana ngo nanze agasuzuguro ndaguha nk'iminota nk'itanu yo kurira kuko ufite ibikomere mutima birenze ubwenge ndakwemereye nguha iminota nk'itanu yo kurira kuko wavuze ngo wama ahantu ndirira nkarira nkumva nduhutse tawa beautiful the one I'm all the pie grateful ndaguha umwanya wo kurira kunyanga Imana ngukize igikomere kubije igikomere kuko ntabwo uzi ubujya yagiye ntabwo bisobanutse washidutse ubona agiye urahamagara ntiyitaba none hari n'uhamagaye yitarwa n'indaya indaya iramubwira ngo mvira ku mugabo kandi umugabo n'uwawe mwarasezeranye mbonye Imana ibahoza amarira mukomere Imana amashyi hari Imana irenganura bantu b'Imana hari Imana irenganura hari Imana ivura ibikomere hari Imana ikuraho igisuzuguriro iyakubakiye nigarura umutware wawe nigarura abatware banyu iyabubakiye turatangaza muri aya masengesho yo gusengera ibyifuzo yano mu kiri kwa gatatu turatangaje ngo Imana nigarura abatware banyu wewe erepa nigarura abatware banyu ihindura amateka ibavura ibikomere
namwe museke mujye muvuga ngo ijuru riratabara ijuru riratabara ijuru riratabara harageze kuva ngo ijuru ratabara turatangaje ngo imana imuvanaho yagiye turatangaje ngo imana imugore nta mahane fafite turatangaje ngo imana imugore mwumvikane musamane imbabazi turatangaje ngo abana banyu bagomba rwose bavuze ngo uzasasa n'umubabaro lewa pango ya sini na kintu kigaragara mwapfuye gifatika n'ubusa ariko ndatangaje ngo imana nirenganure turakuta hasi amarozi babatongereye turakuta hasi amagambo yavuzwe turakuta hasi agagambane turatura ubutabazi bw'imana ku buzima bwanyu mana ngushimiye kukoreye igitangaza ababyeyi bakazaza gushima imana bavanga ingo zacu barazubatse ubahoza amarira reba amarira baririye ahangaha kandi ngushimiye kubakije ibikomere ugahindura amateka ku buzima bwabo mu izina rya Yesu wa Nazareti amen. Uyu munsi ntabwo usanzwe turasengera ibyifuzo byinshi nina mpamvu twabitangiye kare Yesu nashimwe kandi turasoza kare ukomere imana amashyi kandi turasoza kare haleluya uyu munsi hari umuringeri ngo ntumiteho mukiza we umva uko nganya ubwo ugenderera abandi nanjye nusige Yesu muki Yesu mukiza umvu konganya haleluya ubwo ugenderera ba andi nanjye nusige Yesu mukiza Yesu mukiza wanje umvu konganya ubwo lelo ugenderera ndi nanjye nusige aho wicaye imana nigusige makwegera makwegera intebe yawe mabwimba bazi gupfukamiye mbabaye ma kukwizera makwegera makwegera intebe yawe mabwimba bazi ayi ngupfukamiye mbaba mana we ma kukwizera Yesu mukiza Yesu mukiza wanje umvu konganya ugugendera uguge derera ba ai na genusi Yesu mukiza Yesu mukiza wanje umvu konganya ugugenderera ugugenderera
nanje na genusi ndashaka kwe kwakira abantu bafite gushima hari abantu bahari bafite gushima ngo bazamuri kiganza kwa gatatu harawo najyanye mu mwenda badashimye wowe nawe nawe urahari ndahera kuri wowe Haleluya Haleluya ndashima imana cyane natangiye kuza gusengera hano mu ntangiriro z'ukwa 12 ndashima nuri ya mugabo wicaye hari nahaguruke kuko naje ndwaye meze nabi nabi maze igihe nivuza kwa muganga ariko nkanwa imiti gukira bikanga ahubwo indwara igakomera uriya mugabo rero yari umukiriya wanjye aza kunsanga mu rugo aje kunsura kuko yari yaramenye ko ndwaye mutekerere ambaza uko ndwaye ndamutekerereza nari mfite umutima waruzibye kuburyo wakubitaga cyane mu masaha 8 z'ijoro ugakubitira mu mutwe mu matwi ahantu hose mbese nta kizere cyo kubaho nari ngifite emwe sinari nkibasha no gukaraba kuko nakarabaga amazi akonje nkumva nyine ndi buyagwemo nashyushye bikabuko umugabo rero aza kuza ambaza uko ndwaye ndamutekerereza arambwira ati yo atukuntu turi urusengero nyine namubwiye uko nkwa imiti n'ubundi bikanga bikabuko mu masaha 8 z'ijoro nkabyutsa abana ntibari bakiryama kugira ngo baze bamfashe wenda nze gupfa bahari arambwira ati ukuntu turiye adeperi hano mu rukiri ati hari umukozi w'Imana witwa Elaris nagukozaho ibiganza byonyine ati uzanduruka ariko nabandi bantu bakaba barabimbwiraga mfite abantu benshi duturanye basengera hano baransuraga bakabimbwira ariko simbifatemo impamo simbi nkumva nanzi ku Imana ibaho ariko ntazi kwikora ibitangaza nk'ibi ntacyo byari bimbwiye ubwo mu ntangiriro z'ukwa 12 ndaza ari kwa gatatu ndaze yari yarambwiye ati tuzahohurira turahahurira koko ndinjira banyakira neza ndaza ndicara ndagenda uriya mama pasiteri nawe aransengera ndicara baransengera we rari saransengera ndataha emwe umva nari naratewe ibintu byari byaranteye nimbivuga muraseka nari ubwo nari ndwaye ariko nkagira inzara idasanzwe nkarya biteye ubwoba nanjye bisigaye byaranteye isoni nkarya ntabasha gukora nkarya na saa 8 z'ijoro nkabyuka nkarya hari n'igihe nashingaga amano nkanyonyomba ngo abana batumva ndi mu masafuriya nkashinga amano sinari narabivuze ngashinga amano ngo hatagira uwumva ibyo ndimo nkabyuka nkarya saa 8 naje gusengera hano bwa mbere baransengera kwa gatatu ndagaruka baransengera emwe noneho nkaza no muri nibature ubwo bya bintu byose bigenda bivaho inzara irashira ya nzara nagiraga iragenda irashira sinamenya ivuye ku buryo ngenda nkava mu gitondo nta n'icyayi imfashe nkiriza umunsi wose ndi ku gasozi ntanzara ubwo rero nibya diabete nazo zari zarahagurutse byose byaracuramye ari nanywa imiti ntayinywa ntacyo biba bimbwiye ubundi nubwo naza gusenga nacaga inyuma nkagenda ngafata akantu ariko ubu ndasenga nkiriza umunsi nkataha nta kibazo mfite nashimaga Imana rero cyane nanone hari ikindi kintu cya kabiri cyankoze ku mutima ntuye hano hafi
nari manukiye nza hano nashakaga umuntu mpingira mubuze imana irambira ngo ariko wagiye hariya muri jariduga ukajya gusenga ndagenda mpahurira n'abagabo babiri ntazi ariko umwe namubonye hano undi ni umukozi w'imana nicara genyene baza kumpamagara barambwira ati ariko wa mubyeyi we waje tugasengana ndabegera uwo mukozi w'imana arambwira ati imana igiye kukugira neza aransengera nawe ati imana igiye kukugira neza ati uwo twari kumwe wa gatatu twari batatu nuri ahaguruka nawe nawe arambwira ati ibyo bakubwira ni ukuri nangiye umugabo duhuriye hano umva nahuye n'ibigeragezo byinshi byabiza byo gusenya byaransenyeye nshima imana ko yampishe mu mababa yayo nza kujya gutura i Bugesera nari narubatse birananira birangambura icyo gukora ndagaruka umva inzu ibura n'umuntu wayigiramo ubuntu nshaka n'umuntu wampa ibihumbi icumi ndamubura nshaka n'ubuntu numva ndahanze nibaza amafaranga nahataye biranyobera uwo munsi mvuye hano muri jaride ngeze mu rugo telefone irampamagara ngo hari abakozi babonetse ni hafi y'ikibuga kiriya cya Bugesera gishya ngo hari kampani yabonetse ngo ije gukora mu kibuga ngo iraguha amafaranga ibihumbi mirongo irindwi ku kwezi mwamere imana icyubahiro icyo gihe ndavuga ntiyebabawe ntimenye ababeshya numva ibitangaza imana ikora narimo ibihumbi ijana umuntu narababwiye nti ntegenze nonaha batoya batutuye ndababwira bati ejo mu gitondo turaza dukorana amasezerano koko ejo bwarakeye ibihumbi ijana mirongo ine by'amezi abiri baraza barabimpa bambwira ko bazamaramo umwaka ndagenda nishyura iryo jana narindi mayo mirongo inasagutse uretse ko nta kuri imana mwaho n'amashimwe si icya cumi nicyo n'ishimwe rito ariko imana igira neza mfite ibintu byinshi nshima imana ariko reka ndekeraho Bavuga ko ubukwe bwawe butanze mu rwanda
ahubwo ngira sengeraga akazi k'ijuru kuko nyuma y'ubukwe habamo inzara nyuma y'ubukwe habamo kubura urubyaro uwo musore kugeza n'ubu ngubu niwe tukibaza yarakuze mu buryo ubwo ari bwo bwose ndabyibuka hari isomo yazaga akanyigisha imana izamwigisha nyuma y'igihe ndakomeza kubana nawe mbona n'ikibazo cyo gutwitana bikabingwa nabi pe bingwa nabi maze no kubyara bingwa nabi nari ngeze mu wa kabiri kaminuza ndashima imana ko nakoze ubukwe mu kwa karindwi itariki cumi n'umunani hashize icyumweru tubanye ndabona akazi asinya ku mutwe yabonye akazi nyuma y'akazi imiryango irahuza iza kumbereka ngewe naburaga njye nararwaraga narwaraga igifu nkabura n'ibiciro kandi iwacu tubarishoboye abantu badasaba ukuri umusore akamuhamagara akambwira turi hehe kujya muri kirinike nze nkwifuriza muri butayi kuri ntabwo ari cyo kubeshya ubwo ni ukuri niba gusengera niyo ntabana nawe uko biri kose waranyambukije waranyambukije n'abantu b'imana cyane yaneza na umusore yaramfashije nawe Yesu nashimwe cyane wenda harimo n'abandi bameze nkanjye muri kumwe yaramfashije tubona urubyaro imana umwana w'umuntu mama yajyaga ambwira arambwira wowe ndumva atwite uzabona n'igikoma cyiza ariko ndashyira imana inyuma gatatu n'ubushize yari hano yaraje nari mfite ikibazo cy'ubuzima umugabo imana imuhakaze keza kandi bamuhaye yuwe isi muri izi yaka ubu nta hantu dushobora kwivuza muri iki gihugu kandi ubu iyo mvuze gutyo nibuka rya jambo nabuze ibiceri magana byo kujya muri mituweli ntarwaye ntarembye ariko imana njya muri kuyipfuka yangiriye neza bishoboka narayibonye ariko niyo mu wa mbere wese mu gihe cyane mama niyo mu wa mbere wese yesu nashimye cyane imana ikomeza imugirira neza imuha akazi keza imuha ibiraka kugeza ubu ngubu yamuhaye n'imodoka hari igihe yigeze gutwara ababyeyi banjye ariko narabikoresheje ubona ko imana ivuga gusa none se wari uzi ko natwara ababyeyi banjye nkabatwara nkabatembereza mbona ko nawe neza kuko
Ndewa nguko biri kose ngiye gusenga kubyuka ugenda ntuzi ko abana biriwe ntuzi iki numva nkashaka kurebana n'abana nk'abakayaringa ariko navuze ngo mana sishaka guhamagara murabiza ababyeyi tugira igishyika cy'abana ni buri kanya yariye yaryamye yavuye ku ishuri ibintu nk'ibyo ngibyo nabiretse ndavuga ngo umunsi ngomba kujya gusenga Imana nkashima Imana yangiriye neza nimba dushobora kujya ku musozi cyangwa tugasenga dusengera ibibazo byacu ni gute udashobora gufata amafaranga yawe nguze hano ushima Imana y'ibintu Imana yagukoreye Yesu nashimwe cyane Imana yangiriye neza Imana iduha inzu mbese ntacyo nyishinje gusa nimuzibagirwe neza y'Imana nimuzibagirwe neza y'Imana Hallelujah. Ineza y'Imana irakugumaho paka. Abantu barakuvaho ababyeyi bakuvaho ariko ineza y'Imana igumana nawe. Ntago nari nzi yuko ngiyewe ndi umuntu wo kubaho. Ntago nari mbizi. Yesu nashimwe cyane. Kugeza n'ubu ngubu ntago nyiri gukurura mba ndimo gukompara bya bindi numvaga hambere Imana yambwiraga nkakompara ubuzima nabaga ndimo cyo gihe nkakompara n'ubu ngubu ndimo abandi bajya badufasha ndajya dufasha mu rugo abita ngo ni abakozi njye mwita abatantini ni abatantini kuko bariya ni abantu bakomeye cyane tugomba no kububaha yarambwiye aranywa tusugo tubunange hari igihe nzajya nteka inyama tinkazirye nkumva ko ari mu rugo rwanjye nkuwe neza urumva icyo kintu ndamwandita nti nurumva ushaka izihe nyama ati oya ati nanjye nkumva ndashaka guteka urugo rwanjye nkahindura nkumva nanjye meze neza hari abantu bameze gutyo wowe si inyama ariko wowe ndi n'umugabo cyangwa se ni akazi kumva ko kazi kameze neza ndembwa ni humura iby'Imana yankureye nawe izabigukorera Yesu nashimwe cyane rero nagira mbabwira ngo Imana irakora Imana iravuga kandi Imana iradukunda Imana iradukunda Imana ibaho umugisha cyane